Reba bacama abantu. Ubundi je nyiri umwana muto. Ngiye mbona ubuntu umuntu uburyo umuntu kanda switch itararika. Mwumva ngiye birancanze. Ariko nange noneho maze gukura ndagende ndayikanda. Nyikanze itarambona riratse. Riracana riracana. Riracana byahatari. Kuburyo ari bafite imyaka ese yumwe. Noneho yumye barahuye. Bahuye batangira kuganira. Noneho mu byo baganiraga baza kubura umwanzuro. Barashaka barashaka bose. Ko ngiye nkukuye mu mupira wanjye nkawushyira ngaho ugiye he ati ese ko wahoze aho wari ati waje kujya he ati nari nagiye gusenga noneho ngezeyo pasiteri arigisha akavuga ati haleluya amen noneho abakristu bakumva nkabona bafashijwe cyane arakomeza arigisha ahubwo ko nuko uko n'ubundi ngiye nsanzwe numva imibare ndavuga ati tica aho ngaho ntabwo nabyumvise Tita abafashe choka abafashe ngo agiye kunsobanurira ayimanitse gutya agiye kwandika ibiramucitse ibiraguye iguye twese twirukanga tujya kuka kaza tujya kuka mumwe muri twa barasita yikubisasi yikubisasi nyifashe nsanga imenetse taburo ndavuga telefone yange imenetse taburo kabisa ndayifata ndagenda nyirika mu kabati ntegeje ko nzashaka kumukanishi akayinkorera maze kuyishyira mu kabati abana batangira kugenda bayikana bareka ndabavuga tuziki imineke ihiye barimo barayikanda bakikanda ubwo umwe muri mwe aranyikanze anyikanze abarayirukanganye ayirukanganye ndavuga ati nyamuneka mwandebe irahe nabirukankana si yangera mwayingaruye mu kayimereza baba barayifashe barayimeza amaze kwimereza mba ndayifashe nyikanze numvira mu mwuka ndavuga ati reka nigiye no kwikinira none ubwo ubwo ndayifata ngeze ku kibuga nyishyira hasi nyikizasi ngiye gukuramo ngo nambare imyenda ya siporo nyishyira hasi ibirateye iteye igi ndarifata ndarinyonga Dari nyonga ariko nkumva uruvire narurema ndavuga se ko rwari rurimo rwaje kugenge na rwishyiraho maze guca inza ataka kanya naba ndubuze ndakomeza ndarushaka mu ikofi kuko ariho narukize ndarushaka yandeba hirya mu mungu niyo yajya avuga se urukwavu rwanjye rwarugiye ko rwariho hano mu kibuto mitamumagara abajama bari barongo ndavuga ati se urukwavu rwanjye rwagiye ubwo dutangira kurwigaho turwigaho mitavuga ati bajama banjye mutuze mana urubanza turusubika tuzasubukura ubutaka Gracias.